Abacancuro nabo baritahiye. Ngabo nabo bishyikirije MONUSCO, ubuzima buranze, urugamba rurabananiye, bahisemo kubona rwose bikaze, nabo biviriye Goma baragiye rwose. Ubu nk'uko mubibona bishyikirije ingabo z'u Rwanda ahandi ku mupaka w'u Rwanda, barahambiriye ibikapu byabo, aha babirambitse hasi, bari gushakwa buri kimwe no mu ngofero, ahantu hose biranze rwose, biranze, iby'urugamba birabananiye. Nabo baravuze ati: "Ntabwo tugiye gupfira muri Congo, ntitugiye gupfira Goma." Ngabo babicaje hasi, udukapu bajugunye barambitse hasi, buri wese ari gusakwa umwe ku wundi. Ingabo z'u Rwanda zizemo kubasaka, zigacekinga buri wese ko nta kintu na kimwe azanye, bagaca mu Rwanda, bakurizwa amabisi, bagashaka uko babona amatike y'indege, nabo bagahambira bakigendera, kuko urugamba rurabananiye. Nabo bakubiseho kuri M23 rwose biranga, baravuga ati: "Iyi si intambara, ni ibindi bindi." Aha ni hahandi umuzungu agera akavuga ati: "Twakoze intwaro ariko kuzirwanisha biranze kabisa." Ubu noneho ari gusakwa n'umunyafurika n'uri kumucakaza, akareba ahantu hose, kuko urugamba rwabananiye, rwabananiye. Barwanye bigeze baravuga ati: "Rero kujya tugwa aha, tugwe muri Afurika, reka tugende tugwe iwacu." Za ntwaro z'abasnippers zose bazihaye ingabo za UN, izindi bazitaye mu Rwanda. Dore ngubwo ubukapu bwabo, baravuze ati: "Rero reka twe natwe twitahire." Ati: "Mana uraturokoye," kuko tugeze mu Rwanda ku mupaka. Ubu igisigaye ni uko leta y'u Rwanda igiye gushaka bisi nyuma y'uko basatswe, bakabapakira bose bose, bakagana Kigali, noneho bakabarebera uburyo basubira iwabo. Dore aho hose niho bagiye baca bose, uko bapakira ibikapu birukanka bataye umutwe. Ni abacancuro babandi baje bashuka Kongo, bayibeshya ko ibintu bizagenda neza, ngo ko bazatsinda urugamba, none nabo bashimyeho biranze. Ingabo z'u Rwanda ziri kubayobora, ni ukuvuga abasnippers b'u Rwanda ubu nibo bafite, bari kubayobora, wese bamuhekeje akabage ke nyuma y'uko asatswe, bakubwira ati: "Igendere rwose wa mugabo we, genda hunga, urugamba rurakomeye, urusi urwanyu." Ni abasore kweri kweri, ni abasore ko bigeze ku rugamba ibi ntibikora, ugeraho ukayamanika ukavuga ati: "Njyewe byanze, njyewe byanze." Dore uburyo biruka, wumva bari kwiruka, buri wese umutima nturi hamwe, aravuga ati: "Mana umfashe nzasubire iwacu, kuko ibyo tuboneye muri Afurika, ibyo tuboneye i Goma ni ibindi bindi. Turakubiswe, dukubitiwe ahareba inzega, ntituzanahagaruka." Ese umuntu aribaza ngo Kongo isigaye he? Ese Tshisekedi ibi yigize ko araza gushobora M23, araza gushimaho, cyangwa nawe ahubwo birarangira ubutegetsi abutaye, yirukanke yigira i Burayi amere nk'abandi? Ingabo z'u Rwanda nazo zakamejeje, ziri gucunga buri wese winjiye, niyo yakinjirana agakofi karimo urwembe bagusaka bagakuramo. Abaturage hagati aho nabo bakomeje kuguruka, nabo bari guhunga. Reka rero ibintu dukomeye tubitege amaso, ariko ndakubwiye ngo i Goma ni hatari, umujyi wamaze gufatwa neza, M23 iri gusaka buri kimwe cyose ku buryo nta mbunda nta n'igisasu kiri buyisigaremo. Aha ni aha Nyagasani rero, ni hatari kabisa, ni hatari kabisa.